Babasuhuje mwese abakurikiye ijwi ry'icyizere. Ijwi ry'icyizere rero murabizi ko tujya tugira ikiganiro cyitwa Ruhura Umutima. Ruhura Umutima rero nk'uko mubizi ni ikiganiro dukunda gukora inshuro nyinshi, tuba dufitemo abatumirwa bagiye batandukanye, abafite ubuhamya, stories zigiye zitandukanye, abahuye n'ibintu bidasanzwe mu buzima, ni ibyo ngibyo. Rero n'umuntu waba ufite ubuhamya yagakwiye kudusangiza, nawe rwose tumuhaye ikaze, ajye yandika muri komantere, nta kibazo, turi hano ku bwanyu. Ariko kandi tutaratangira, kanda subscribe umuvandi, ni isegonda rimwe, ihangane ukande no kukazogera kugira ngo ibiganiro byacu byose bizajye bikugeraho, kuko ibiganiro byacu ni ibiganiro byururutse umutima, ni ibiganiro bihumuriza, ni ibiganiro nyine bifite umwimerere. Turabashimiye rero ko mukomeje kudukurikira, kandi Imana ikomeze ibarinde. Turi kumwe rero n'abatumirwa bacu, murababona ni abakecuru, ni umukecuru n'umusaza bakeye. Twifuje ko bari buduhe ubuhamya, bari budusangize urugendo rwabo mu kubaka urugo, ibibazo bagiye bahura nabyo, inzitizi, kugira ngo natwe tukiri batoya tujye tubasha kwigira ku nama zabo ndetse n'icyabafashije mu buzima. Tubahaye ikaze. Umukecuru uratangira utwibwira amazina. Yego. Marisiyana Mukagasana. Egereza akamikoro na muzehe atubwire. Matabaro Tarisisi. Murakoze. Turi kumwe rero na Marisiyana Mukagasana na Matabaro Tarisisi, niko mwumvise bitwa. Ni couple kandi ishima Imana, kandi murabona ko ari abakecuru bakuze ndetse n'umusaza. Murabona ko aba bantu bakuze tugomba kubabera rero icyitegererezo. Rero muri iki kiganiro bagiye kutusangiza urugendo rwabo muri make, urugendo rw'urukundo, urugendo mbese ikintu cyagiye kibafasha mu kubaka urugo rwabo, bakaba basazanye bagejeje kuri iyi myaka. Mukecuru rero tubahaye ikaze. Murakoze. Yego. Turabishimiye. Murakoze namwe. Muri abana beza. Imana ijye ibaha umugisha. Nakubwiye ko nitwa Marisiyana Mukagasana, mfite imyaka 62. Yego. Ndi kumwe na sheri wanjye. Amina. Uru rugo nararukunze, ahantu narahakunze. Nawe byamushishikarije ati nanjye reka ngere aho hantu wakunze. Ubwo nawe twazanye. Yego. Ubu rero kugira ngo mbane na muzehe yaciye mu nzira zigoranye. Yego. Zigoranye ariko Imana irahaba. Abantu bagira bati pana ntago bivamo, bagira bati pana Imana ikagira iti murabeshya. Yego. Zabyinjizamo. Ubwo rero turi cyari kumwe, tumaranye imyaka 20. Mu buzima buruhije bugoye, mu nzira mbi cyane, ariko Imana yarahabaye. Yego. Na nubu tukiri kumwe, nubwo bari mu bukene, nubwo twabona twose, ariko dushima Imana, nta urarwana n'undi, nta uratongana n'undi, ntibivamo. Ubwo rero nuko nyine, ubwo turacyakomeje kuba tukiri kumwe nawe. Nyagasani igihe azabidutandukanyiriza ni ubizi. Ubwo rero nkaba nshima Imana, nicyo gituma mpora nshima Imana buri gihe, nkavuga ngo Mana nanjye ndagushimiye ko nkiri kumwe n'umutware wanjye. Imana yampaye ibikunzi bishaka, abantu batabyemera bagira ngo ntibikwiye, ariko Imana ibyinjizamo. Ubwo twaturutse mu cyaro, ubwo tuhava ari bigoranye, nta n'inkweto mu karenge, nta n'umwambaro, nta n'icyo kurya, nta n'icyo, ariko Imana iradutungira muri Kigali. Kajya imangamanga kamangamanga, tukabona burakeye, n'abana 3. Nakubwo ni 4, n'uwo nari impetse n'uwa 4. Tuba muri ubwo buzima, tubamo. Igihe n'igihe kiza kugera, ko ndabyibuka ko gihe navuye mu cyaro ndu Adventiste. Yego. Ngeze ino rero abadivantiste ndabashaka ndababura. Mbabuze tuza kubona itorero ryitwa aba Methodiste. Ubwo nginjiramo niryo nakirijwemo. Narakiriwe. Tware wanjye arabatizwa kuko waratarajya mu mazi magari. Narakiriwe. Yangije turanasezerana, bavuga bati ntago mugomba kubana muri aba bantu badasezeranye. Pasteur arabikurikira, turasezerana. Ubwo tuguma muri ubwo buzima. Igihe kiragera, ubwo nuko hera ko twibera mu gakiza. Ubwo aho twakodeshaga, ubwo twaje kuhaba, turazungazunga kugeza ubwo
umuntu aturangiye nyine aha ku Gisozi ati nimuze mbere ahantu mwibera ku mukungu tujye mwiryamira, najya guhaha umugabo ajya azana utwo mwirira, ubundi nta kindi mukurikire gusenga. yego Ariko nshima Imana nubwo aho twasengeraga habaye kure kubera ko baradusenyeye barahafunze, ubwo ni ukuvuga ngo bo barateranira mu Kiyovu cy'umujyi, njyewe kuhagera kubera intege zanjye, kubera guserera n'uburwayi, mpora nisereri ya buri gihe nyine. Ubwo naramubwiye nti reka nigire hirya hano mbe nisengereraho, bambwiye ko hariya nteranira ngo ni mu Banyamurenge. Ubwo narahageze naho mpabona Imana, ubwo naho nageze nzahanyikira paka. Uko rero imibereho yacu yabaye mibi, ariko n'ubu turacyashima Imana nta kibazo. Ntabwo twasakuza nikajya ku gasozi ngo twiteze abantu. Iyo wamenye Imana uba waramenye Imana. Cyambere na mbere ni ukuba witurije ukagira amahoro mu mutima wawe, ntujarajaze umutima, ukemera Imana ugahama hamwe, ubundi ukabibwira byose Uwiteka. Nguko rero niko twabanye na muzehe wanjye, turacyari kumwe, nta ribi nta kintu, turishyira ku gasozi wapi. Ubwo turacyari kumwe n'umutware wanjye, nawe rero namuzanye kuko nahabonye ingeso nziza, nawe namuzanye ngo muganire, nawe azi kuganira. ngaho mutwegereza akamikoro nawe tuganire. Uraho neza muzehe? Muraho neza. Yego twishimiye kubana namwe. Nuko nanjye nabashimye. Amazina nitwa Matabaro Tarisisi. Yego Shima Imana uko yangiriye neza, yankuye ahantu habi, n'ubu ndacyayishima kuko nta kintu cyambuza gushima Imana. Niyo naba ndwaye ngomba kwandara nkageraho bayivuga, nanjye nkumva icyo yavuze. Umukecuru yatubwiye urugendo rwanyu, ntekereza ko rwari rurimo amananiza menshi, inzira igoye, ndetse n'abantu babatega iminsi. Byari bimeze bite? Wumva gutekereza gute se? Abantu bagucaga intege, wowe wabashije gute kubinyuramo ukavuga ngo niba niyemeje kubana n'uyu muntu reka tubane? Wabiciyemo gute? Ni iki kintu cyagufashije kugira ngo kugeza na n'uno munsi mube mukiri kumwe? Ikintu urakoze, ikintu cyabimfashijemo, uyu nguyu naramubonaga nyine yari amaze kuba umupfakazi. Twari dusa nkaho duturanye, hagati ni agasozi kamwe hagati hanyuramo amazi. Yego ariko nkajya ngenda gutemberayo. Nkubonye rero ukuntu Imana ibikora neza, tumenyana ku buryo nta wari uzi undi. yego Dukomeza kugenda tuganira gutyo buke buke, bigeze ubwo noneho numva nagenda tukibanira. Ntavuze ngo afite abana batari abanjye, ndavuga nti nta kibazo, niyemera ko tubana tuzabana abana mbarere. Ubwo ngubwo Imana yarabikoze. Usibye ko icyo gihe nari umupagani, sinari nkijijwe, ariko Imana yabimfashijemo tubana neza amahoro, ntawigeze yanduranya n'undi. yego Bigeze ubwo noneho abantu batangira kumbona mpagenda, batangira bamwe kuvuga ngo kariya kagabo kangana kuriya, uriya mugore kamushakaho iki? yego Abandi ati ntabwo baberanye. Abajya kwemera ko twaberana, abandi ati shwe se buriya nta kebo k'ibishyimbo uriya yamugurira, ntateze no kumugurira igitenge. yego Uriya mugore aramukunda n'iki yamuretse? yego Bigeze n'ubwo bamubwira ngo mureke tuzagushakira undi, yego ariko kubera Imana yashatse ko tubana, bagiye kureba basanga aratwite. yego Kugeza ubwo indiba nkuru, yari afite abavandimwe biwe hano i Kigali, kubera ko uwo muryango wampigaga, kubera ko nabinjiriye mu rugo. yego Ubwo barumuna be baramubwira ati uyu mugabo muduhe tumurangire akazi i Kigali. yego I Kigali mpaza gutyo. Ubwo namaze kuhagera akazi nako ndakabura. yego Birancanga,
nkajya nibaze se uko navuye mu cyaro aho nari menyereye umujyi wa Kigali aba nduzi nta mibereho, yego. ndakomeza ndihangana ntarahamara ukwezi, ubwo ndavuga ntinga njye kureba madamu wanjye nasize atwite. Ndazamuka, yewe nanahageze bitinze kuko nakomanze ku rugi arabanza arikanga, nahageze ari saa 7 z'ijoro. Yego. Arikanga, ndamuhumuriza ntihumura ntimugiye uje. Arabyuka arakingura, agiye no kundamutsa mbanza kumutinya. Yaratwite inda nini, ndavuga nti nimuramutsa se ndahobera he? Ariko ndihangana bya kigabo nyine ndamuramutsa. Ubwo ngubwo twamaranye icyumweru kimwe, ndavuga nti rero ngiye gusubira i Kigali, hano ndabona bikomeye. Arambwira ati buretse mbanze nkushakire impamba. Abadamu bazi ubwenge, muzi ubwenge cyane. Naho iminsi yo kubyara yari yegereje. Ubwo icyo cyumweru cyarashize, ikindi icyumweru bampaye kirarangiye. Ubu se ndi mu biki? Igihe ngira ngo nteganye umunsi wo kuza, hacamo umunsi umwe, umunsi wa kabiri, umunsi wa gatatu, buri buzacye mpitanza aba arabyaye. Urugendo ndusubika gutyo, mbanza kumuhemba. Turabana muri icyo cyumweru gishize, umunsi wo kwita izina urageze. Hamagara abana, ubwo ndababwira nti mwite umwana izina. Atangiye bamwita amazina. Ubwo nanjye kubera ko ari jye papa we ntireka nshyireho nanjye iryanjye. Ubwo mpita mwita izina Rukundo. Ibyo yakomerejeho akagera ubwo abatizwa, ni bakuru be bamwise Moyize. Ubwo bigenda gutyo, noneho rero umaze kwita izina mbwira uyu nti rero subiye i Kigali, icyo washakaga kirabonetse. Ati sawa. Ubwo ngira ngo mfate utwangushye nze, atari ko rero ndaguherekeza. Ni sawa. Ubwo ampangira utuntu ndi buzane, nawe mbona arambaye yambika n'abana, bamperekeje. Tugeze kuri gare aho mfatira imodoka, mbasezera ati ariko se ubundi wowe uradusezeraho udusigiye nde? Ubwo ni ukuvuga ngo wowe wari uzi ko baguherekeje ariko bo bumvaga ko mujyanye. Ubwo ngubwo ndabaza se ko muri iyi modoka zimeze bite? Ati yewe, ati turagenda turagarukira kuri paruwasi ya Gatulika y'Isave, ahantu bita Isave bahita i Karama. Tuhageze ntese ko mutavamo ngo mugende? Ati tugende ariko. Ati tugende i Kigali. Tuzi i Kigali gutyo, duhita tubonana na barumuna be, turaramukanya, turaganira, tuguma mu mugoroba baratwakira baradusasira. Ubwo rero amabanga y'abamama, buke yarambwira ati rero sha rwose nanze ko uza wenyine, kuko nta mugabo uba mu nzu y'undi mugabo bari kumwe mu nzu imwe. Shaka ahantu inzu yaba iya makeya twigiremo, twibanire nk'uko twabanaga n'ubundi. Bigenda gutyo. Ubwo ntangira rero akazi ko kujya gushakashaka ikitubeshaho ubuzima. Nkagenda, kabaye igihe ngenda nkagarukiraho, kabaye igihe ngenda umuntu ati ngwino nkwereka akantu nkorera, agakora nkabona mpaye nka 300. Nkavuga ntayo ngaya rero ntay'igikoma. Ibikoma byari bikigura makeya bidahenda. Ntireka nshake rero n'andi yo gushaka icyo kurya. Nagira amahirwe yewe rwose Imana ni nkaho nazanye n'Imana yakomeje kunkunda, intungira mu buzima bugoye. Rimwe nkakora nkatahiraho, ariko akabyihanganira ntavuga ati ko wagiye ucyuye iki?
yihanganira tukigira mu nzu tukaryama hagera gutya bukeye nti rero ngiye kongera nshakashaka kubera iby'amahirwe rimwe nkagenda nkaronka naronka saa sita nkirukanka akazi nkakareka reka mbanze njye kumureba nkagenda nkamuhereza ni rero shakashaka ukuntu bimeze njyewe imirimo nkora ibigoranye nakoraga akazi ko kwisumamo imitwaro ku matagisi hariya ku Kinamba rimwe na rimwe kubera abantu bahamenyereye b'abakarani bariya batoya batari bariya bakarani bakuru najya gufata umutwaro nkukuye muri mbuto y'imodoka bakahita bawunyambura ngo nta kazi mfite bakanyita umujura ngo nabiba ntimuzatubaze bakambuza akazi gutyo kugeza ubwo noneho nabonye bikomeye hari harimo abahungu batatu bari bahamenyereye hari nk'aho bahategeka naje gufata amafaranga 500 mwakire mujye kunywa itabi mureke njye nikorera ubwo bayakiriye abandi nabo barankambana ngo natwe uzaduhe ngiye gutwara umutwaro bukeye babandi ntahaye barawunyambura bawunyambuye umwe bakuriye abayabimenye amafaranga bamuhaye yarayabambuye yose arayampa ati kuva ubu uyu musaza nari ndi kumwe n'umwana imfura y'uyu ati uyu musaza n'uyu mwana umuntu uzabakoraho hano ntawahazanye itafari yicaraho hano uyu muhanda ni uwa Muzehe Kagame niwe uhayobora muri Kigali umuntu w'ikiraro uzavuga ngo afashe bano bantu abambuye umutwaro bafite nabo baje kwihahira nk'uko muhaha nzamushyikiriza ubuyobozi hano abayobozi baranze ikigomba kononekara hano nijye baza kubaza nanjye nzabatanga babatware ubwo bamenyera gutyo tumenyana gutyo twabaga hariya Kacyiru bigeze ubwo haducanga amafaranga y'ubukode abaye menshi umuntu aturangira inzu hano mu Kiyovu cya Kagugu tuza aho mpageze birancanga burepfo mbura ruguru ndavuga nti noneho ndabigenza ngaha nduzi ari kure yaho nashakashakaga bimeze gute ubwo sinzi ukuntu nabonye umuhungu nawe wakoraga aho ku Kinamba nyine muri ako kazi twakoraga ndamuhamagara arakebuka ntibitatu ni byiza none se kuri aho ndi hano nyine niho nimukiye ngo ubu usanga uzahakura iki ati ngwino tugende ahita asubiza ku Kinamba ubwo abo najyaga ntwaza hari havanzemo nyine abantu bajya kurangura ibintu mu cyaro baza gucuruza i Kigali barambonye ati muzehe ati ngwino hano tumaze iminsi twarakubuze ati tugende ndikorera twari twamenyeranye nta kuvuga ngo arampaya n'aya napfaga kuba nkugejejeho bakangenera ubwo ngenda gutyo biza kurangira imbaraga zimbaye nkeya undi muntu ari umumama wa hano mu Kiyovu yari afite umukobwa witwaga Kayezu nakundaga gutwaza nyine ifu y'ubugari yacuruzaga mu isoko hariya mu Gasaza ambwira ati ese mudamu wawe azi kubagara ibishyimbo umwanya wo kubagara no guhinga arabizi ati ejo uzamunzanire mwereke umuntu umuha akazi ujye ugenda hariya nawe usanga yabonye 1000 ndamumwereka amujyana gutyo amuzana hano mu kigo muri fawe ubwo bamwereka ibishyimbo abagara atashye baramubwira ati rero ndabona ubayeho nabi wowe noneho shaka abantu nka 3 uzabazane tubaha akazi ubwo ashyiramo n'abarumuna be 2 turagenda batwereka jaride mu kibuga mujye mutoraguramo iyo myanda n'ibipapuro ibintu byose by'imyanda mubona mubikuremo
ibyatsi bitari pasiparume mu birandure, baduha amasuka yego dukoramo akazi gutyo. Igihe cyarageze haza ubayobora, ataba abantu bakora iki hano, aba nibo baturagura ino myanda irimo, ngaba ngaba nta burenganzira bafite bwo gukoramo hano, hari abandi bantu babashije bagomba gukoramo. yego Umuntu atwirukana gutyo. Abo twari tumenyeranye twahura ati umuntu yarabahemukiye kandi nta kandi kazi, nta n'abandi yazanye. yego Ati rero muzehe wowe uzagaruke, umukecuru agume mu rugo. yego Subiye yongera kumbona aranyirukana, ubwo mbandiretse gutyo. Nawe mu Kiyovu ubwo mbasamanye nk'umuntu w'umukire, arambwira ati uzi kubumba amatafari ya rukarakara? yego Kubera ko nabibonaga uko babigira babikora, yego ndavuga nti ndabizi kandi ntabyo nzi. ntabyo uzi. Ati dore isuka, dore n'ikidomoro uvomeramo amazi, dore n'iforoma yo kubibumba. yego Ubwo ndatangira ndacukura. Ubwo ati abavoma mbonye nuko bashaka, urampa babiri? Ati yego. Ampa amabuni abiri? Ngira iyo ntumva. Ati buni mfate indi tujye kuvoma. yego Ubwo twayavomaga ryari? Twatangiye saa 8 z'ijoro, tuyavoma tuza dusuka muri cya kidomoro, cyamara kuzura nkabwira nti wowe urasigara uvoma, njyewe ngiye gutangira mbumbe. Bo nkacukura itaka nkarikata, ryamara kunoga atangira kubumba. Akabyuka ati se amazi mwayavomye ryari ko nduzi ikidomoro cyuzuye? Abavoma naraye mbibabwiye, batangiye kuhavoma saa 8. yego kugira ngo ya mafaranga nayo muyabone. Ibuni y'amazi yari igiceri cy'ijana. Ubwo naruhukaga mvomye amabuni 10 n'uyavomye 10. Ubwo ngubwo yakomeza gukora rero, yageza saa ngahe, saa 4 cya cyondo gihiye, ahubwo nti rekeraho, ayo tubumba arahagije. Ubwo nkatangira nkabumba, anterurira icyondo anyegereza, arwana n'utwana. yego Twari dufite akana k'incuke gakurikirwa n'uwo nabyaye, nako ako ngako gakambakamba kaza kamwurira, nkabyihanganira nta kundi nyine. Ubwo ngubwo saa 6 yagera nkamuhamagara, abakozi barashaka, abavomye barashaka amafaranga, yego barashaka kujya kurya. Ajya kubona nkabona araje, ati bavomye amabuni angahe? Umwe yavomye amabuni 10, undi yavomye 15. yego ubwo 2,500 bikaba byinjiye. Abwirwa ntijya guhaha uteke, ndasigara nkora. yego Mbo akagenda agateka, yamara guteka akabishyira mu gasorori. Kari n'agasorori si n'isorori kuko ntacyo mwari mufite. nta kintu. Dukomeze ubwo tukarya, tugakomeza tukabumba. Umugoroba wagera nanjye nkamwataka. Rero nanjye ndashaka amafaranga yo kujya kurya. yego Urashaka angahe? Byibuze nka 2. yego Kugira ngo bigende gute nanteka imitwe yo kunyambura, zabe narariye yayandi. yego Ya 2,500 yahahishaga 1,000, nta bana twari dufite, cyatana akakibika. Nanjye bampa 2 nkamuhereza akabika. yego Gutyo gutyo tubaho muri ubwo buzima. Kaguguha tunaniye tuza hano batsinda. Hari igihe gitoya nacyo inzu zirurira, tukomeza twambuka hakurya za Gasanze. yego Gasanze tuhageze biraducanga, biratugora. na ya matafari mwabumbaga ntimube muyikiyabonye. Reka da, abaho nyine bari bafite abaho bababumbira, twebwe turatubuza akazi gutyo. Ubwo nkora iki? Shaka amasuka, tukajya twirurwa tugenda mu baturage, ngenda mbaza aho bahinga. Nagira amahirwe
twahabona ati urahinga wowe mugabo, umugore natahe. Turengera ngaho inote y'igihumbi, ariko kikadutunga kubera nyine ubuzima no gushyira hamwe. Gushyira hamwe byo byari ngombwa, turi no mu cyaro byari uko uko rwose yavuze ko nta mahane, nta kintu na kimwe namushinja. Oya, twibaniye neza n'ubu. Ariko rero iby'amahirwe ni nk'aho yiyiciye inegeri ku mugina. Kuko no mu muryango mvukamo nta mugabo waho ukubita umugore we. Oya, ibyo bintu nta bihari. Kuva kuri ba sogokuru nabyiruka narinze nava mu cyaro, nubwo abenshi bitahiye bagiye, nari ntarumva aho umugabo waho yakubise umugore. Yemwe na papa ari papa, sinigeze mbona yacira mama mu maso. Oya, utekereza gute ku rukundo? Kuko ntekereza ko uko bitewe n'ibyo watubwiye, ntekereza ko mwabanye mu by'ukuri nta muntu n'umwe ukurikiyeho ikintu kidasanzwe ku wundi, ahubwo ntekereje ko mwabanye kubera urukundo. Urutekerezaho iki? Urukundo se? Kurutekerezaho sinanabirondora ngo nzabishobore. Kuko urukundo ni ikiragi, uko ruza ntawe ubimenya. Ruza gake gake ukabona birikoze. Kuko iyo ntekereje ukuntu twakundanye tugahura, ni ibintu birebire. Kugira ngo undi muntu wese azabyinjira keretse atekereje ibye, nawe ibyanjye n'uyu, natwe ubwacu ntitubizi. Namwe birabacana. Twabonye tumeze gutya gusa. Mukecuru, hanyuma muri iki gihe, muri iyi minsi, biragaragara muri couple nziza kandi yabera n'abandi icyitegererezo. Mu by'ukuri hari abantu benshi cyane babana kandi bafite n'amafaranga, ariko bakirirwa baryana. Hanyuma kandi murabona ko muri couple yishimye, muri couple idafite ibibazo bigaragara buri wese, ariko kandi mufite ibibazo. Kuko niba mungana gutya, mufite imyaka 60 n'ingahe kuzamura, mu by'ukuri mubaye mu nzu z'abandi mucumbitsemo, mutavuga muti nibura iyi niyo gakondo yacu, bishatse kuvuga ngo mwebwe ubwanyu nta gakondo mufite. Kandi mu by'ukuri kugira ngo ubundi bajya bavuga ngo umuntu kugira ngo amenye ko afite nyine atekanye, kugira ngo atekane nuko umuntu nibura bafite gakondo, nibura ku buryo uvuga uti okay, mfite kano kazu kanjye, ninasaza nkapfa nzagasigamo abana banjye. Ibyo bintu ntabwo bihari, ariko kandi mukagaragara museka, mukundanye, mubona rwose mufite urukundo, nubwo mufite bya bibazo byo kubura uburyo, byo kubura imyambaro, byo kubura ibyo kurya, byo kubura aho kuba, kuko kugeza n'uno munsi muracumbitse aho muba. Ibyo bintu mubifashwamo n'iki? No kwihangana no kwizera. Hariya turi urabona ko perezida wa korali wa bamuzehe ni wari warapatanye inzu. Yego. Noneho wabwira muzehe ati ngiye kugushakira akazi, ugiza nawe ukora ikiyede. Yego. Arangije muzehe akayaza agakora ikiyede, arangije bukeye aramubwira Batista ati noneho reka nzakubarize bosi, uzajye wigumira ahangaha, uzahamagare na jewe n'utwana mujye mu mucungiro. Yego. Nuko byagenze, yaje kumubwira ati bosi rero mfite umuvandimwe wanjye turirimbana na bosi akunda Imana. Ubwo aramubwira ati uzazane na madamu wawe byaba byiza, akajya nkorera n'amasuku. Ati kuko aho mudamu ari haba hari isuku. Ati uzazane n'umudamu wawe n'utwo twana tubiri, ya Resiteri uriya na Rukundo. Nuko ubwo rero niko muzehe yaraje arambwira ati ubu bukode ubwo nari hakurya Gasanze, amafaranga bura nza kumuhamagana yo muzehe rero. Iki gikare uri kuzoresha ikiyede ntikizavamo icyo kurya ngo kivemo n'amafaranga ya geto.
noneho rero Batista yaje kuza kubibwira boss, aramubwira ati azaza nabo bana babiri, azane n'uwo mugore wiwe, bagiye bankorera amasuku, bancungire umutekano w'ibintu byanjye. Nicyo gituma ubona turi hariya, nicyo gituma mbwira Imana ngo icyubahiro ni icyayo, ndayishimira. Igihe n'igihe boss nabishaka, buriya yashatse yambwira ati ejo taha, kabwira muze ati ejo taha genda, adafite aho kuba. Ubwo ni ukuvuga ngo byose tubishyiramo kwizera no kwihangana. Niyo gituma nanjye igihe cyose mba mfukamye mbwira Imana ngo Mana, kandi ngasabira na bose, nkamusabira umugisha yo kabyara. Nta wundi wagucumbikira muri abantu barenze 4. Havuga nti Imana izamuha umugisha, yaduhaye aho kuryama, twamangamanga, muze yabonye akaraka kisuka akagenda, yabonye n'akandi karaka kandi kagakara akajya kuyora akantuza akajya mu kayede, akazana icyo turya tukarya, ariko nta mafaranga y'inzu mbazwa. Ni ukubera uwo muvandimwe Tiyo Bambi yo kabyara batubwira ati nimwe mwigumiye hano, igihe n'igihe nzabohereza, buriya niho uzura cyangwa hataranuzura, niho ufite uburenganzira bwo kuzatubwira ati mugende. Uko bizagenda biri mu maboko ya Nyagasani. Ubwo aho muhamaze imyaka ingahe? Aha 5 twamaze imyaka 5. Twibereye aho, ndetse ugasanga benshi baravuga ngo bose ngo bari abantu baramurogesheje, ngo kubona ngo kubera Imana. Iyo wubaha Imana ukabana n'Imana, abantu nabo batangira kuvuga ibyabo. Ngo bari abantu ngo baba hariya kwa boss kwa Piyo, ngo bari abantu ngo bararogesheje boss, ngo ubona igihe bahamariye, ngo bahaha barya, ngo bagira gute, ngo akabatara bashimbuje, ngo byibura n'umukozi ngo aze ngo habe ngo ajya muhemba. Ariko nkavuga ngo ibyo byose turabyumva, barabitubwira abaturage benshi, ndetse ukabona barahekenya amenya ati twe turakodesha, mwebwe muraryamira ubuntu. Habwira Imana ngo Mana icyubahiro ni icyawe. Ndabivuga, utagira ibyiringiro burya aba yarapfapfanye. Azasaba ibyiringiro, asabe no gukomera no kwihangana. Asaba ibyiringiro, kwiringira Imana byonyine nibyo kintu cya mbere namushishikariza, kandi hamwe no kwihangana. Hamwe no kwihangana. Ubwo nkubwira ko muzeye kugira ngo nanjye mukunde, sinamukundiye ipantaro nziza, sinamukundiye amafaranga yampaye, sinamukundiye iki, sinamukundiye ko yari afite inzu nki, nta n'iki namukundiye. Icyo namukundiye nuko yanzaniye utuvuta tw'igiceri cy'ijana kwa Gikotoro twaguraga 100. Giye kubona mbona araje akoze mu mufuka, atakira sheri utuvuta tw'ijana. Numvishe mukunze, kandi ikindi kintu namukundiye nuko yankundiye abana, akemera kubahahira kandi batamuturukamo. Abantu bakavuga menshi, yewe urahahira ibyana byo kwa Yohani uzahacikira umugongo, undi ati biramaze. Icyo nicyo nakundiye muzehe, Imana ijye imuha umugisha. Ikigaragara muzehe ufite ubunyangamugayo, kuko niba abantu watubwiye inzira wagiye unyuramo, watubwiye ibintu byinshi wagiye unyuramo, kandi ntekereza ko wabonaga akazi kubw'abantu kugeza na n'uno munsi wa none. Nubwo usa n'ukuzemo, ariko na bwa bunyangamugayo bwawe uracyabufite, kuko ntekereza ko uwo muntu ugucumbikiye mu nzu cyangwa waguhaye inzu yo kubamo atari kuyiguha abizi neza ko ugire imico itari myiza, cyangwa se akuziho ubuhemu. Ni iki kintu kigushoboza kugira ubwo buntu, cyangwa se ni iki kigushoboza kugira uwo mutima? Ni iki kigushoboza kugira kubana neza n'abantu? Mu by'ukuri ni iki kintu mwumva wavuga uti ngewe nshobozwa n'iki, cyangwa se impamvu mbikora niyi? Ni nk'iyihe nkomoko yo kugira ngo ugirirwe icyizere n'abantu? Inkomoko igomba kuba narayikuye kuri papa. Yego. Papa yari umuntu ubaho udatera amahane n'umuntu uwo ari we wese. Yari umuntu utava aho avuye, banywaga inzoga pe, nubwo nanjye narayinywaga nakijijwe ngeze hano i Kigali. Yego. Ariko mu kuyinywa kwanjye cyangwa na papa, ntawigeze agira imyanduranyo mu baturage, cyangwa ngo ahure n'umwana amutera ishoti, cyangwa ngo amukubitire ubuntu. Uwo mutima ntawo tugira. Rwose jyewe icyizere cyanjye no kugira ngo abantu bankunde, nuko nta muntu nanduranya nawe, nuko nta muntu mbwira nabi. Numbwiye nabi ndamwihorera, hari n'uwo nihorera akavuga ngo dore uko kimeze.
ubwo nkavuga nti uko meze kose Imana niyo mugabo, yego mbayeho kubera Imana, simbayeho kubw'abantu. yego Imana nimbeshaho abantu bazankunda mbeho, yego ntanduranyije, ntawe mfatiye ikiyo ngo nkirire ubusa, ntakihahiye cyangwa atagikuye mu maboko ngo akime. yego Icyo ni cyo kintu icyizere cyanjye mfite gituma umutima wanjye utuza. Singomba no kuvuga ngo nimba ngiye kubura ngo yeba reka nsare ku musozi ngende mu bipango by'abandi, mwampaye ko mburaye. Oya, ndatuza kuzageza ubwo Imana ari impangira. mujya mugira igihe mukabura ibyo kurya? Cyane rwose. Kubera ko nta kazi uba wabonye, mushobora no kumara umunsi wose mutariye? Umunsi urashira n'undi tukawutangira kubera Imana yabona ko tugiye kubabara, ntihabure umugira neza ubona uko twiyicariye nk'uko twicaye uko nako twiyicarire mu rugo tukaganira. Ubwo ngubwo kubera n'irungu ryinshi mfite akaradiyo nkafungura tukiririmbira indirimbo z'Imana. Mushonje? Cyane rwose, nta n'ikibazo, tukavuga ati Imana yadushyize hano niyo izi ko tugomba no kubaho. Nk'iyo mwashonje cyangwa nk'iyo mwabuze ibyo kurya, ntimushobora, umwe ntashobora kurenganya undi? Oya, ntibinabaho. Turatuza kuko byose iyo udafite umutima utuje niko kwakwanduranya, ukumva ngo umuntu yishe undi amuhoye ubusa, cyangwa yamukubise induru ziravuze ku misozi ngo mugende murebe kanaka n'umugore uko bameze. Yego. Ntabwo ibyo bintu bijya bitubaho, nta n'umutima wabyo nkeneye aho ngereye ahangaha. Mukundanye urukundo rumeze rute? Rwose nta kibazo pe. Mwumva mukundanye cyane? Nta n'ukuntu nabona nabikubwira kuko Imana niyo ibizi. Yego. Tujya gukundana ni Imana yabikoze. Yego. Kandi tubana kubera Imana, n'ubu turiho kubera Imana. Mwumva muri abakristo? Rwose nta kibazo. Wumva uramutse bibaye ngombwa ko uva kuri iyi si ugapfa, wumva wajya mu ijuru? Kujya mu ijuru ni nka bimwe bya wa muhanzi uririmba, nimba ari Theo sinzi, bamwita Barisita. Yego. Kujya mu ijuru tuvuga za mazina ni Imana ibikora byonyine. Yego. Kuko nta muntu n'umwe wakwiyemeza ngo azajya mu ijuru atazi ko yarikoreye. Yego. Turakora, turayikorera, ariko kugira ngo tuyinezeze neza ibe yatwakira niyo ibizi. Nkawe mu buhamya bwawe, bitewe n'uko wiyise, ntabwo uzi ikintu Imana igutekerezaho, ariko wowe muzehe, wumva uhamanywa n'umutima wawe ko wajya mu ijuru uramutse upfuye? Kubera Imana igomba kunyakira, jewe ubwanjye sinabyibwira. Yego. Ariko Imana ibona ko bikwiye, ibikoze nabyakira. Mukecuru, ni iki kintu mushobora kuvuga muri iki gihe? Murabizi muri iki gihe ingo nyinshi zibanye mu bibazo by'amakimbirane, mu by'ukuri atari no kuvuga ngo babuze ibyo kurya, babuze uko babigenza. Harimo n'ababa bafite ubuzima navuga ko bufatika, ariko ugasanga ku bana birabananiye neza bayobotse inzira yo kwaka gatanya cyangwa se divorce, kuko zireze muri iyi minsi mba, ariko navuga nkawe nk'umuntu mukuru, nk'ijisho ry'umuntu mukuru, ubona ibyo bintu biterwa n'iki? Abantu biburiye icyizere. None se niba urugo rwariye, umuntu akaba afite aho kuryama, akaba afite umwambaro yambara, iyo adafite Imana kwizera ngo yihanganire mugenzi we, nimba yariye akaba yanyweye akaba afite aho aryama, nta cyizere yigirire, nta gifite na mugenzi we ari we mugabo we cyangwa n'abana be mu rugo. Byose biterwa no kutihangana no kutizerana. Iyo wizerana n'umugabo wawe birakunda.
Yego. ariko iyo mutizerana bivamo ibintu by'amakimbirane. Buriya ibintu by'amakimbirane ni ikintu kibi cyane. None se dore ukuntu bimeze. Nshobora kugenda nkaba mfite akazi ndi umugore, Yego. hajya mu kazi muze nkaba murusha umushahara, Yego. nawe wenda arakora, Yego. ariko jyewe murushije umushahara. Ubwo ni ukuvuga ngo jyewe ndaza usanga nigize ukundi kuntu kuko ndenzeho umutware wanjye, Yego. kuko inzu ni iyacu ntidukodesha, Yego. ibiryo birahari biraparitse rwose, ni muri sitoke birimo. Noneho bigatuma rero wa mugore yishyira hejuru, noneho yatunguka yasanga umugabo ukabona aramureba nk'ikimbwa ihazi kuko amurushije wa mushahara. Noneho amakimbirane akazamukiraho. No ku bagabo nabo ni uko byose biterwa no kubura kwigirira icyizere we muri we, ngo yigirire icyizere kandi boroherane kandi babigendemo neza. Niba ari udufaranga tubonetse mu rugo batujyemo inama, utu twakora umushinga. Iyo bidakunze rero nibwo bumva amakimbirane no kuba batabanye, nibwo bakora divorce, reka dutandukane. Nuko bimeze, niko bimeze, biburiye icyizere. Yego. Ese mukecuru, urukundo rwakubaka urugo? Urukundo rwubaka urugo we, urukundo rwubaka urugo. Urukundo ni nayo fondasiyo. Urugo rutarimo urukundo ntabwo bikunda, haba ku mugabo, haba no ku bana babyaye, haba no ku miryango yabo. Icya mbere na mbere ni urukundo. Na Yesu yarabivuze ati mukundane nk'uko nanjye nabakunze. Nuvuga ko ufite urukundo ntukunde mugenzi wawe ureba, ntabwo uzamenya Imana utigeze ubona ngo uvuge ko uyikunda kandi udakunda mugenzi wawe. Mbere na mbere urukundo nirwo ruza mbere. Yakubwiye uburyo yamangamangaga twabura icyo kurya ndetse tukamara nk'iminsi 2, twajya kujya guke wenda nko mu bantu nabanye nabo, kuko jyewe Imana yarambwiye ngo inkundishije abantu. Niyo ituma mvuga nti Imana haleluya, cyubahiro ni icyayo. Yarambwiye ati wowe mama Moyize, ndi Imana igukundishije abantu. Imana yankundishije abantu. Najya kubona nkabona umudamu araje, ese mama Moyi kutaracana? Yewe ntindaba ncana, haracyari kare. Atugura mbeshya no kugira ngo ngene ntariyeho. Ubwo akaba yanteye iki? Yanteye ijisho. Akampamagara ati nkubwire tujyane muhira, akankubita akavirope k'agaceri, akankubita ka kawunga, nkamusabira umugisha. Ibyo tukabyihanganamo, ntabwo turajya ku musozi ngo turire ngo yababa bimeze gutya. Reka ubwo biburiye icyizere, nibihangane. Nicyo gituma ubona ingo ziratandukana buri munsi. Hari n'abatabifite nabwo zitandukana, nabwo bitewe n'iki. Hari ukuntu abantu benshi bajya muri ibi biyobyabwenge, umugabo yasinze cyangwa n'umugore agata urugo ntamenye koza ibyombo, ntamenye gukora, ntamenye kuroganiza ibintu by'urugo. None umugabo yataha ukagasanga umugore nta cyabaye, ahubwo yiriwe iyo mu tubari, yiriwe mu tubari yinywera n'abandi bagabo n'icyo umugore. Ubwo umugabo bikamurakaza, bigatuma avuga ngo uyu nta mugore ntacyo bimaze, cyaruta nuko twakora divorce akajya gushaka undi nanjye akajya gushaka undi. Ibyo byara amakimbirane mu rugo. Hariho igihe kigera ukumva ugaya Imana, cyangwa se ukumva nawe ubwawe uricujije kubera urugo Imana yaguhaye? Oya, ibyo ntibikanambeho, ntibyanabaho. Ni ukuvuga ngo uko yabibabwiye, ni ukuvuga ngo urugo rwanjye rwa mbere rwari rwifashishe. N'inka zari zihari, amata akaboneka, tukarya insina zihari, ngacinya mu nyonga ateka, imyumbati ihari, buri cyose gihari. Ariko noneho dushakaniye, nimba ibyo ntarabimubonyemo, ntabwo byari gutuma avuga ngo yo ngo dore nguriya mugabo, nguriya we ngo n'umukene, ngo nta kintu ngo afite, ngo bimeze gutya na gutya. Ntabwo ibyo nabigarukaho, kuko ni ukuvuga ngo ibya mbere biba byabaye ibya mbere. Iyo bibaye gutyo nuko biba bimeze, shyikira ibya kabiri kandi ubyakire uko Imana ibiguhaye. Ntabwo nigeze ninubira urugo ngo mvuge ngo ndashonje kandi imbere ntarasonzaga, mvuge ngo ndambaye ubusa kandi imbere narambaraga. Ntabwo nabijyamo, kuko byose ni Kristo duha imbaraga kandi niwe utugenera, twe ntitwakwigenera. Ntabwo nicuza ngo mfite urugo rubi. Ubu mubayeho mwishimye? Tubayeho twishimye cyane. Wakoreka iyo turimo mu nzu rwose turirimba indirimbo z'Imana, dusirimba tugira tuti haleluya, icyubahiro ni icy'Imana. Ndetse no kuba tunagihumeka tukiriho bimeze uko, ni ukubera ko tuba mu Mana. Arajya gusenga nanjye akajya gusenga, tugahurira hamwe. Ni ukuvuga ngo mbese byose ibyanjye nawe n'abariya bana twabishyize mu gatebo kamwe. Twabishyize mu gatebo kamwe, nta kintu kibi kihaboneka na rimwe. Turemera byose tukabyihanganira. Nk'umuntu wabanye nawe muri iyo situwasiyo yo kubura umugabo, ndetse wari ufite abana batoya, kandi ntekereza ko iyo uri umudamu cyangwa se uri umugore mu rugo,
ukaba ufite abana batoya, kurera biragora iyo uri umuntu umwe. Akemera kubana nawe ufite abo bana, akemera kubabera papa wabo, ni ubutwari. Ntabwo ari ibintu bya buri muntu uwo ari we wese, ntabwo ari ibintu by'abantu bose kumva ko umugore ashobora kuba afite abana ariko akababera papa mwiza, akabakunda, akabagira nk'abana be. Ni iki kintu muri aka kanya, kandi ntekereza ko abo bana nk'uko mwabitubwiraga byari kera, ariko ubu ibyo ari byo byose barakuze, begeye hejuru. Yarakurereye, ntiyigeze akwinuba, icyo yari afite nicyo mwasangiye. Muri aka kanya ni iki kintu wamubwira? nkibwira muzehe se, Yego. muzehe ndamushimira. Muzehe twahuye nari umugore, nawe yari umugabo. Yego. Yari afite umugore n'umwana, nanjye araza asanga ndi umugore n'abana 4. Yego. Nyakwigendera asigiye abana 4, abahungu 2 n'abakobwa 2. Yego. Araza nyine aragira ati ndakwikundiye, nubwo ufite abana ariko ndakwikundiye. Yego. Kandi n'aba bana kuko muzehe afite umutima muzima, nta kibazo, aba bana ntibasonza, nzajya njya kubacira inshuro. Ubwo icyo namukundiye ni ukubera ko yamfashije kurera abana, niyo gituma naho bari ntago barakubwira ati ntago papa wacu tumuzi, uwo tuzi n'uyu. Ese bakajya banyegera, se mama, se papa yari inzobe, ese papa yari igikara, kuko nta n'umwe umuzi, bari bato. Yarabafashe. Rero abagabo, abahungu n'abagabo, nubwo umwe nakubwiye ko uw'imfura yarapfapfanye umuryango uko wamugenje, nigeze kubivuga, nigeze kubibabwira. Umuryango waramwangije na n'ubu. Yewe umukurikira ni umugabo, aratuye n'abana 3, ukurikira mushiki wabo, ukurikira ari n'abana 4, kandi ni kariya nduhanye nako kari n'abana 2. Ni kariya kari mu rugo, aramfasha kugeza ubwo abana bakuze bajya mu ngo zabo, abatarajya mu ngo zabo nabwo aracyagomeza kurwasira. Imana niyo ibizi. Yego. Muzehe nk'uko wareze abo bana bagakura, bakaba baragiye no mu ngo zabo bamwe na bamwe. Abo bana mubanye gute kuva muri ari batoya kugera kuri uyu munsi wa none? Abana nta kibazo dufitanye, nta urantuka ngo sindi papa we. Yego. Ahubwo basanze hari n'ikibazo nagize bagomba kubaza mama wabo ati byagenze gute, ko papa wamurakaje, bimeze gute, mwapfuye iki? Ubwo rero ibyo ngibyo ntabyo bigeze bankorera, nta wigeze acira mu maso ngo sindi papa we. Rwose nanjye mbyakira nk'aho ndi papa wabo, nta nabi, nta nzangano, nta matiku mbega. Kuko ibintu birimo amatiku nibyo bibyara intambara. Ubwo rero ku mutima wanjye nta bintu biriho binjyana kure cyane. Oya, nimba hari ikibazo nagize cy'urugo ni jyewe ubyimenyera, sinagenda ngo mbwire uwo mwana wubatse ati twashonje, nshakira 2 aho ngaho bimeze nabi. Oya, agomba kwirwariza, nanjye nkamenya ibyanjye, Imana yagira ikimpa tukabaho gutyo. Nuriya turi kumwe mu rugo nawe, uriya mwana nawe nta kibazo, twibaniye neza mu mutuzo, tukabona icyo tubonye tukasamura, habonetse icyayi tukanywa, ubundi tukajya kwiryamira tugategereza icyo Imana izakoresha. Ni ikihe kintu wavuga ku bagabo, cyangwa se ni iyihe nama wagira abagabo bashobora kuba batakunda abana b'abagore babo, cyangwa se ni iyihe nama wagira abagabo bari muri situwasiyo itari nziza, ahubwo aho kugira ngo bakomeze barwanire imiryango yabo, ahubwo ugasanga barata ingo, baragenda kubera ibibazo by'ubukene cyangwa n'ibindi? Ni ikihe kintu nkubwiye ibintu 2, uragira inama cyangwa se ugira icyo uvuga ku mugabo washatse umugore afite abana? Icya kabiri uri butubwireho, uratubwira ni iyihe nama wagira umugabo ubona ko ibintu bikomeye mu rugo
kandi ntagume hamwe ngo atuze, ahubwo agahitamo kugenda agasiga urugo, agasiga rwa rugo rufite ibibazo bitandukanye, agasiga ba bana bahangayitse badafite papa kandi bari bamufite. N'iki kintu wabitubwiraho? ikintu rero gitera ibyo bintu byose Yego. biterwa no kutizerana bagasuzugurana. Yego. Hari igihe umugabo asuzugura umugore akamushyiramo n'incyuro ngo nijye ukugize, ngo iwanyu nta kintu gihari, nta n'icyo mumaze, ugasanga arimo aracyurira umugore ibidafashe. Yego. kandi wa mugore yamushatse amukunze akimuharaye, amaze kubona ba bana, bitewe no kuvuga ngo mbega nabishyira mu rugero rw'inda nini. Yego. rwo kutanyurwa, ntashime ibyo umudamu wamugaburiye, nimba yatetse bikeya niko yabibonye, atabimuhahiye. Hari abagabo benshi badahaha mu rugo, Yego. akabona amafaranga akigira mu nzoga gutyo. Madamu nimba yicururije agataro akiyungukiraho nka 500, akibonera uwo mufungo w'ibijumba cyangwa akagura inusu y'ubugari. Mu gihe abigabuye umugabo yaza ati ibyo se ni ibiki wakoze, ibi nta kamaro. Rimwe na rimwe ugasanga aranamukubise, Yego. amutesheje no kubirya ari we wabyihahiye. Yego. Byose ibyo bituruka mu kutanyurwa ngo anibaze icyo ari cyo. Yego. Izina kuba umugabo ni ikintu gikomeye, utihanganiye ko ugomba kwitwa ko uri umugabo, ugatangira ukarwana mu rugo, izina umugabo buryishe. Yego. nta bugabo uba ufite. Hari n'abandi bagabo bagenzi bawe mwaba mwasangiye, bataruka yenda niwe wabatanze gutaha, bagasanga urimo urarwana n'umugore, bagatega amatwi bakumva icyo mwapfuye, bagasanga ari wowe uri mu makosa. Icyo gihe nta gaciro baguha, bakwigizayo. Na bukeye mwari gusangira bahita bavuga ati genda wowe uri imbwa. Imbwa ijya kurwana n'umugore ntacyo yamuhaye. Yego. Ese ko wamubyaje abo bana ukaba wanywera ibyo 10, 20 gutyo, nta n'agafuka k'ibiro 5 wamuzaniye ka kawunga cyangwa n'icyo kiro cy'ibishyimbo, wowe wagiye kumukubitira ibyo yakoze ntacyo wamuhaye, wumva ufite umutima. Yego. Ubwo nawe kujya kubasubiza bavuga ngo bajye kubaka ingo zabo, ngo ari iwe ntawe umuyobora iwe. Ubwo nibwo bwenge aba abonye. Yego. Ikintu rero njyewe navuga, ikintu cya mbere ni ukubana n'uwo muri kumwe, Yego. byaba bike byaba byinshi mukabisangira neza, utitaye kuvuga ngo nijye mugabo mu rugo ntabwo anyobora. Agomba kukuyobora kuko muri kumwe. Wamukuye iwabo umuzanye, erega buriya unashishoje, umanuye umutima ukawujyana hasi muri fondasiyo. Fondasiyo ni nka kuriya nyine umuntu acukura umusingi atangiye gushyiramo ibuye rya mbere, niyo fondasiyo. Na rwa rugo rero rwawe ukimuzana mutangire muri fondasiyo, nta kintu na kimwe yagusanganye ukuye iwanyu, nawe nta kintu akuye iwabo. Ibyo mutunze mwabibonye gutyo uko Imana yabahuje. Yego. Buriya jyewe muri muwayene jyewe uko mba ari umufasha wanjye, mubara nkaho niwe mama nduzi, niwe ungaburira, niwe umenya ikimbeshejeho. Nimba uko mbitekereza gutyo nawe ariko abitekereza ko nanjye namubera papa we, kuko twembi nta witwaje kuvuga ngo mfite data, mfite mama, turi imfubyi. Yego. Nta n'umwe ufite umubyeyi we, nuko twibaniyeho. Aba bandi rero b'abagabo nagira inama, bagombye gutuza bakamenya abafasha babo uko bimeze n'abana, bakagenda mu mutuzo.
bikamera nk'urya muntu unyereye akikubita hasi atabona umuntu umubwira ati mpore, bakabishyira ku mutima we bikaba ibye, nta n'umwe abwiye ati naguye. Ese ufite kuvuga ngo naguye akakubaza ngo wagushijwe n'iki? ko turuzi uri muzima, waguye ninde wari ukugushije? ubwo icyo gihe ntacyo ubona umusubiza kuko aba agupinze, kandi nawe uguye nonaha mu kanya nawe hatoya niwe, cyangwa nimba uguye uyu munsi ejo nawe biramureba. ntabwo rero yagombye kuvuga gutyo, kuko agomba kugenda gake urakoze cyane ukabana n'abandi bantu. yego mukecuru, ni iki kintu wavuga ku bagore bitwara nabi muri sosiyete? abagore bitwara nabi rwose bagombye kwisubiraho, yego bakisubiraho. umugore ni umutima w'urugo, umugabo ni umwugariro. uko umugore niba ari umugore ni umutima w'urugo, aba agomba kwitwara neza mu rugo, niwe cyitegererezo cy'urugo, akitwara neza ntiyitwara uko bitari, agakubitiraho kandi no gusenga. burya umugore usenga Imana si kimwe n'uwirirwa ku gasozi adasenga. umugore usenga Imana, Imana iramufasha kubaka urugo rw'umugisha, agasengera urugo rwe rukazamwo umugisha, Imana ikarusanga. niyo nama namugira, gusenga agaca bugufi, akamenya ko urugo ni urugo. iyo wubatse uba wubatse. murakoze cyane, muduhaye inama, ibiganiro byiza, mbese mutwunguye ibitekerezo. ubu rero tugiye kujya muri challenge, ngiye kubabaza utubazo ariko dutoya twumvikana, hanyuma uzajya usubiza bitewe n'icyo nkubajije, cyangwa se uzajya usubiza bitewe n'uwo mbajije. hanyuma reka duhere kuri mukecuru, cyangwa reka mbabarize muri rusange, ninde muri mwebwe ukunda kurakara? yewe ubirebye jyewe ndusha muzehe jyewe ndarakara nawe na muzehe. jyewe nihutira kurakara, ariko Imana yarambwiye ngo njye nikuramo, kuko nyine nk'akantu karaza nyine mu mwanya nkumva ameze nk'ujabutse, ariko nkongera kubera no kumenya Imana nkaba mbivuyemo, nkaba ndagarutse mbyivamo, ntabwo mbiremereza. nk'iyo mufite ikibazo mu rugo, ninde muri mwe ucika intege bwa mbere? ni muzehe. muzehe iyo ikibazo cyabaye mu rugo, nk'uko iyo tumaze nk'iminsi ibiri tutarya, aratangira akavuga ngo noneho se ngo uyu munsi noneho ngo yewe ngo turabigenza gute we? ntariko tegereza ko umusaraba ari kigomba kuvayo. wakunda gucika intege rwose iyo nta kintu dufite mu nzu, ubona ko yahahamutse. ataba abana ndakora gute sege na madamu turabigenza gute? nkunda kumurema umutima cyane, nawe arabizi. nkunda kumubwira nti ihangane, komera, ibiri by'Imana ikora ntabwo bizi. ajya kubona akabona nk'umuntu baririmbana, namuhamagaye ati kuri telefone ngo ushyiriyeho 1,000. ati yewe jya, ati ibyo wavuze nibyo, atuzi ko umeze nk'umuntu uhanura. ati dore koko dore banshyiriyeho 1,000. nta rero uyamena, ntijya wihangana nyine wire mu mutima. nkunda kwire mu mutima cyane, ariko iyo wakunda yabonye nta kintu mu rugo ubona byamuhangayitse. abavuga ati uyu muryango ndawugenza gute, baraye gutya, baravuga se ko ubundi umugabo uhari, niko mba mbyibaza ko ariko yibaza. avuga ati baravuga ko baburaye, ati wenda baravuga ko ntahagurutse ngo njye kureba aho manga. ninde muri mu byuka kare? mwirekure, nta kibazo, ni utubazo dusanzwe. muzehe ni ubyuka kare akajya kugurura, umugabo arabyuka akajya kugura, mukecuru araryamira. kare sindyamira gihe n'igihe niba turakagishira gusenga. ubu nuko ubu ngubu nabyihuriye kubera ko twabonye umurava, nanjye nawe uhabonye narabiretse. mugize ubwoba. ninde ukunda gusenga? ni twese. kuko icya mbere cyo ni ukuvuga ngo sinshobora kurya ntasenze. icya kabiri sinshobora kubyama ntasenze. sinshobora kubyuka mu gitondo ngo niba ngiye muri bizinesi zanjye ngene ntasenze. ninde ukunda gusabana n'abantu cyane? yewe ni mama Muyizi. yewe buriya abantu ndakubwira aho ngeze hose bambwira turiya mukecuru namuzeye nawe nuko wasabana n'abantu, ariko ujanishije aha kuri Gisozi
abantu benshi babikubwira ati hari umukecuru kwishantiye hari uriya mukecuru turamukunda kuko ntawe mbwira nabi ntawe ngira gute ntawe mba nasagarariye nibereye mu rugo uraho komeraho gahirwa we nuko abantu benshi n'abana hari n'uwanambwiye ejo bundi yaramanutse abambonye imbere arangije ati komera kaka we nikomera atumva uko Imana imbwiye ngo Imana igiye kukuriza indege ujye kuvuga ubutumwa hanze ntihareruya ntikibayeho n'iki wita ngo tubonye ushinga icyumba hanze ngiye mu ndege ntihareruya ninde muri mwe witonda ni muzehe ninde muri mwe ugira amahane niki ninde muri mwe ukunda gushotorana yewe ubirebye bituruka muri jewe singiye kureba ngo nirari singiye kureba ngo nirarire nkunda gushotorana nyimuze akambwira ariko wajya ucishamo yereka ibintu by'uburakari n'ikintu nakubita agatima yewe nkaba mbivuyemo ngahita mbyibuka ubwo mba mbivuyemo kuko urabizi ntazibana zidakomanya iki amahembe ninde ukunda kuba ari kumwe n'abana ni jewe wirirwa mu rugo ni jewe mba ndi kumwe n'abana yego naho muze ari igihe bamurangira akaraka kakayede akaba aragiye nkirirwa mu rugo challenge twari dufite neza ngizo ntubaza nari mfite n'utwo ngutwo hanyuma rero dusoje ikiganiro cyacu ako nakaba gaciyemo kugira ngo tunasekemo ni ukuri byongera iminsi yo kurama kandi nkamwe bakoze mukeneye kujya mumwenyura kenshi kugira ngo mudapfa vuba hanyuma rero tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu rwose turabashimiye muri abasaza beza n'abakecuru beza kandi rwose Imana irabakunda niryo jambo nababwira Imana irabakunda muri beza kandi mukomereza aho ngaho umunyangamugayo mufite muzabuhorane mufite ishuri mufite impamvu nyinshi zishobora gutuma muhemuka mugahemuka kubera ko nta mikoro nta bushobozi ntaki ntekereza ko ubu kugeza uno munsi imibereho yanyu iragoye imibereho yanyu iri hasi kandi ntekereza ko nibura iyo abantu bakuze nibura bavuga bati nibura dufite iki ariko mwebwe kugeza n'uno munsi wa none ubuzima buracyabagoye ubuzima buragoye kandi cyane ni iki kintu mwabwira abantu badukurikiye niba wenda ari nk'umuntu ushobora kubafasha niba ari umuntu ushaka kubabureba akabagirira impuhwe akumva hari ikintu yabafasha ni iki kintu mwabwira muri aka kanya haba kuri mukecuru reka duhere kuri muzehe ni iki kintu wumva wabwira abantu badukurikiye ikintu nababwira ni uko bagira icyo bafasha cyane ikintu kimpangayika cyane kubona aho kuba nkongera nkibaza imisazire yanjye yego kugira ngo bazankure mu bupangaye ntaho mfite sohokera ni ikibazo nuko nguko urabona ko ubu ndashaje ariko ubu ndacyafite agategeko kuba nashaka icyo kurya mu myaka iri imbere bizaba bigoye ntakibasha kuba nagira icyo nkora ari ugushaka kurya nicaye ikintu rero navuga keretse mbonye umuterankunga yenda akagira icyo yamfashaho muri ibyo urakoze cyane mukecuru ni iki kintu wabwira abantu badukurikiye nanjye nasubiramo iby'umutware wanjye nanjye hari igihe njya ndyama nkayibaza ese kureba turimo tugenda dutemba ubu nko mu minsi izaza kubona umuntu nta hantu afite ho kwerekeza umusaya buriya nubwo n'ibiryo byanabura wenda ukamangamanga uko washyikira kose ariko burya ikintu kibura ni ikintu aho kwegeka umusaya biravuna biragoye inyange mbyibazaho nkabwira muzehe ubu dushaje dute mu kode nabwo butaboneka dushaje bute koko nk'ibi bintu ni ibiki nanjye bijya bimvuna kutagira ahantu twegeka umusaya n'icyo kurya ntacyo ariko burya mbere na mbere udafite ahantu wegeka umusaya biba bigoye utabona n'umushyitsi ngo ubone ngo ngwino nkwakire uri mu bukode muri ako gashambureti uri n'abana 3-4 utwo twuzukuru twanjye 2 utabona ahantu wakiyagurira ari mu gashambureti amazu y'iki gihe yo baranayapandishije akubwa ati shambureti ni 50,000 kibazo iyo 50 ahantu izava bikagucanga
ubwo rero nicyo nabwiraga abavandimwe banteze amatwi, ikintu cyo kuryama nicyo kintu kiduhangayitse bya mbere. No kurya afite n'icyo yandwanishaho, ariko icyo kintu nicyo navugaga, nicyo kimpangayitse, nicyo kiduhangayitse. turabashimiye rero batumirwa bacu beza, Imana ibahe umugisha. Hanyuma rero n'abari badukurikiye nabo turabashimiye, kandi rwose mujye mukomeza mubane natwe, gahunda ni subscribe. Rero turabashimiye, Imana ikomeze ibahe umugisha, ikomeze ibagirire neza. Imana ibashimire.